kubasa yabonye bigobe yamana ndakubaye wenyemere rusubize mana we oye wenyemere rusubize mana oye wenyemere rusubize mana we oye wenyemere rusubize mana we Kwizera oya nakasagera sasa amasezerano imana iyo amaze kuyahaga ujuse ugire kwizera oya nakasagera sasa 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 Yeah.
kino kintu ndabwira ngo nyiguhe burya azasigara kwishyuza. Rero bamwe muhisha amarangamutima ukabihezamo ati reka mbe ndetse gato wende ejo satani akakwiba kandi ari wari agiye kuva urufunguzo rw'umugisha. Nimuhirwe na Yesu, Imana ibamere umugisha. Turi kumwe n'abakozi b'Imana, haleluya. Turuka muri ADPR Kicukiro Edeni. Reka kumere mikoro suze iteraniro, mumere mikoro dusuhuze mu izina rya Yesu twese ngo amen. Kadusuzanye mu izina rya Kristo Yesu. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibite. Murakoze mushumba, turabakunda cyane. Nari mfite programme gahunda nabyukanye uyu munsi, hanyuma nzivuyemo numva umutima anyemeje kuza hano gusenga. Amen. Hallelujah! Beko avgamba dance. Imana ibahe umugisha kandi mureke mabwire aha hantu hari Imana. Ureke gukora amana hari igihe abantu bashyiramo za analyse ukuntu umuntu ntafite umwuka w'ubugenzuzi agashyira muri logique, kandi logique ni inkoni irwanya iby'umwuka. Aha hantu hari Imana, mushumba ari mu mwuka w'Imana, tuzamure twese. Haleluya, haleluya. Murakoze. Nitwa Nsenyumva Janvier, ndi umugabo ndubatse, dutuye hano hakurya ni Boshye, ni naho dukora umurimo w'Imana. Rero Imana ibahe umugisha mushumba. Murakoze. Habwo umugisha n'Imana mu kazi y'Imana twese ngo amen. Pasta ngwino na usoza iteraniro, mbonye abantu bambaye ngo usoza iteraniro. Uraho neza, Imana ishimwe cyane. Amina. Haleluya, haleluya. Nubashye amavuta y'intumwa y'Imana. Amen. Amazina nitwa Eric Muhozi, ndi umushumba mu itorero Dorcas International Ministry. Nejejwe n'Imana kugera hano. Umubyeyi ndamwubaha kandi amavuta ye nanjye yarankoreye. Ijambo numva nakubwira ni ugukubwira ngo uri munsi y'igitwikirizo cyizewe. Nago nyumvise, uri munsi y'igitwikirizo cyizewe. Ijambo Imana imbwiye niceye hariya irambwiye ngo ibyo irayo idakoze irabiramukiraho. Ibyo ubona Imana irahita gukoreye irabiramukiraho. Hari abantu Imana ihaye gusezera ibihe bibi, hari ibihe bibi umazemo iminsi, Imana iguhaye gusezera ibihe bibi. Amen, amen. Ngo ibyo Imana irayo idakoze Bibiliya uzi ukuntu ivuga, Zaburi ya 30 umurongo wa gatandatu. Impamvu bamwe mutajya musingira ibitangaza byanyu, muri abanebwe bo gusoma Bibiliya. Zaburi ya 33 aravuga ngo kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato, ngo ariko urukundo rwe ruzana ubugingo, ngo hari kurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Hari igihe birara bidakoretse umusongo ukararo kurya, ariko mu gitondo Imana ikabiramukiraho. Haleluya, haleluya. Abanyamwuka babyumva mu mwuka. Iri torero rero ni itorero ry'umwuka. Amen. Twebwe tubyumvira hehe? Mwuka. Mumbwire ngo jya wumvira mu mwuka, nukajya wumvira mu mubiri. Ego ongera umukoro mubwire ngo ibyo irari idakoze irabibyukira. Haleluya, haleluya. Imana iguhe umugisha. Irindi jambo nuko hari abantu Imana iremeye amashimwe atazibagirana. Imana igize